Ndimo ndakumva neza. Wari urimo umbwira? Mfite umwanya ntaribi. Sérieux se man? Ewana sha, Imana irebera imbwa n'imbwa kabisa. Ese man, ni akavange se sha? Harimo n'udupira na twa dodo. Umva nyine bro, ubu ngubu nanjye tuvugana ndaje, ngiye kuza nguruka mu ndaburizo usanga barabiriye. Ndabizi, dore abantu bonye mufite impano yo kugenda nini. Ubu ngiye kuza nirukanka, ariko mbabare ntundaburize ku turayi twanjye, ntari ibi ndaje. Jewe ntabwo ngumya kuguza kuza kuza umbeshye, jewe uboshye nkaho nta bintu mfite byo gukora. Ndaje ma. Byarinze bihora ari wowe wanze kugira. Ngiye kuhagera mwana. Reka rero twumvikane. Nakubwiye ko mu rugo nta bantu bahari. Cyane tu. Usibye barumuna banjye, ababyeyi baragiye rero. Man, ndaje mvange. Tuza se wumve. Sinayitatira. Tuza wumve, narangije kwarura. We mama, segonda kurya mwana. Banguka turye. Wambwiye ikibazo cyawe yuko aho ngaho iwanyu ngo byanze, banguka rero. Sha bro, byaranze byo, dore wacu usigaye rukinga batanu. Nuramuka utinze, bano bana b'aha ngaha nawe urabazi, bakabyirira, ni akazi kawe. Ahubwo turi kumwe, reka ntegereze ndebe ko ubanguka. Mbega hano ngo gusa iyi ni imvange gusa gusa gusa. Reka ndebe iminota 40 zungana n'amaguru. Sha, reka nihute, uriya muhungu biriya biryo ndabirya uvuga ati cyakoze ni ikintu ku buryo. Gute umuntu yisigira ibiryo kabiri? Ninde wabiriye? Ni vayo, vayo hano, vayo hano, vayo hano. Ah, sit down, sit down, sit down. God, please, no! Now, You be mumu. umbi. You think say you dey wise? You are a mumu man. Hano saba imbere wagira igice cy'umukene. Hano reba imbere wagira igice cy'umukene. Ko ndi kumuhamagara ngo telefone ye ntabwo ari kuyifata kandi. Yamani, nahageze. Wimbwira ngo urahageze. Ngiye mu nzu mbisize hanze, nsanga abafite bo mu rugo barabimaze. Nushaka wisubirireyo. Don't run! Murise! Muri